Yes, reka nongere nguhe ikaze ni mu kiganiro ACCESS250 by'umwihariko ni kuri Genesis TV ni televiziyo igaragara kuri Canal Please chaine ya 347. Njewe nk'ibisanzwe ni bona kuko ni ikiganiro kikugeza amakuru atandukanye y'ibyamamare bikiyizirano tukicara tukaganira ntago tuzamuvuga adahari tumuvuga kuko hari akakubwira byinshi kuri we kubyo ateganya kubyo azakora nkwibutsa ko niba udafite Canal Please ngo ubashe kutureba wajya ujya no kumbuga nkoranyambaga hose ni Genesis TV Rwanda Instagram Twitter Facebook by'umwihariko ukajya no kuri YouTube yacu ugakora subscribe kuko ibiganiro byose bica kuri televiziyo bukeye bwaho no kuri YouTube yacu bijyaho uyu munsi ushobora kwibaza turaza gukorana nande cyadufitiwe mutumirwa n'umuhanzi nicyo nakubwira cyo muri kano kanya ubwo ngubwo reka mpite ngaruka mu kanya gato muha ikaze muri ACCESS250 So bantu mudukurikire rero mukuno muziki nyarwanda nuwanje muri rusange mumfashe mujye kuri YouTube channel yanjye Gauchi the Priest mukande subscribe ya mumpe na comment mumbwire uko mubibona niho mwabona indirimbo zanjye zose ubu nazishyize kuri channel yanjye ya YouTube channel yanjye ni Gauchi the Priest bigora kwa abantu birabagora kubyandika ariko bagerageze ni Gauchi ni G A U C H I Niyo yakugira gutya karenza mu Rwanda Rwanda bita bizayibona ubundi akakuremera kuri subscribe cyangwa se share n'igitekerezo nacyo wagishyiraho kuko muri abafana be nimwe hagaciro nimwe akorera ibyo mu musabye ubwo niba ari n'indi ndirimbo cyangwa hari igitekerezo ufite naho wabihanyuza cyangwa kuri Instagram anyway ni na video yaduhenze cyane kuko nayikoreye mu migi itandukanye hehe na he Napoli mu Butaliyane South Africa, Kigali, no muri Ethiopia. Baragenda babibona. Ahantu hane. Baze gufata gutegera producer hose mu kajya. Harya yakozwe nande ubundi. Yakozwe na Big Godwin, nige wa mbere wamwinjije mu ndege. Arabizi. Ibintu nibyo. Nibyo nige umuntu wamwinjije mu ndege avuga ati, "Mbese ntazabyibagirwa zajya aho urabigushimira." Mbese nige wamukoreye agashya bwa mbere. Ariko rero nuwa audio ari bumujyane byibuze nawe akagenda mu ndege akumva uko bimera Evidex se nzamushaka Evidex nawe mujyane nzamujyana nka Dubai dukore indi ndirimbo haba hajemo gutonesha ya Evi nawe nzamujyana nawe uzamuremere ndabizi nta yarajyamo ndege se ariko buriya yarayibonye mu nzuzi ntago arayegeye ya nundi ahora birota bye anyway reka duhite tubereka indirimbo ya Gauchi yitwa Ikaze ubundi duhite tugaruka mu kanya gato dukomeza ikiganiro cyacu yes nizere ko ino ndirimbo ya Gauchi yakuryoheye cyangwa yakunejeje kubafasha umwanya wo kuyireba yakubwiye uza kuyisanga ni kuri YouTube channel yiwe n'ubundi wandikaho Gauchi ubwo urongeraho Rwanda nibyo byoroshye urahita uyibona channel yiwe ubundi ukomeze umuremere ureba n'izindi ndirimbo ze zigiye zitandukanye turacyari mu kiganiro ACCESS250 uracyari kumwe nanjye bona na Gauchi aracyahari ntago namusezere aracyahari turacyari kuganira kuri byinshi bitandukanye ariko byose intego bari imwe ni ukuba ku muziki nyarwanda tukawuteza imbere kugira ngo ugere kure ugende nahatane nkuko ibindi bihugu byagiye bizamuka Gauchi reka nkite njya hafi yaha ntiriwe njyana kure ku muziki nyarwanda mukanya uvuze ko video yawe wayikoreye mu bihugu bitandukanye byanze bikunze hari abahanzi batinya gushora icyo kintu kivuga hiki buriya rero jyewe umuziki nkubona nka business kubashaka gukora nka business kuko ahubwo nta nubwo ari abahanzi n'abashoramari bashobora gutinyuka bagashora mu muziki kuko yewe yaba investment nk'izindi zose agashoramo kuko yakunguka turabona abanyarwanda barakangutse abo bantu bamamaza ni benshi bakeneye abahanzi bamamaza ibintu byabo rero bashoramari mutinyuke mushore no mu muziki nk'uko mushora mu bindi byose n'abahanzi ariko ubwabo banyira ubwite nibo bagomba kuba ba mbere gushora nk'uwo nkangi yomfashe iyo bije ngana gutyo yose ngakora video njye nta nubwo umuziki ari business bro ni mbikora ko ari ikintu gikora nk'ibintu ukunda rero nk'abahanzi inama nabaha babikora nka business bafata amafaranga bashoremo azagaruka ariko iki ikiruta ibindi sa amafaranga menshi bashoye
ikiruta ibindi ni urukundo rw'ibyo bakora no kugira ngo babe seriye muri ibyo bintu. Ikintu cyose wakora burya nubwo waba uri umucuruzi utari serious urahomba. Urahomba. Impamvu nari nyikubajije nuko ari nk'umuntu ushobora kumva ngo wafashe indege utegera abantu bangahe akaba yaguseka. Ati mana ati ibintu aba yakoze wenda nta natani zamwinjiriza se ntaki nyine hari abatekereza ibyo bintu kandi wenda wasanga ugihura nabo banabikubwiraho. Bo abuze wenda ngo iyo ndirimbo ntabwo izinjiza amafaranga yababeshye kuko n'ubu tuvugana hari abari kunyegera ngo tuganire bayikoreshe mu bintu byabo n'abakora abakora ibiryo by'abana sindi bubavuge wenda igihe cyabo kizagera bashaka gukoresha indirimbo yanjye mu kwamamaza ibintu by'ibikorwa byabo. Urumva deja mfite abantu bari kundeba ngo twamamaze. Uwo ni umusaruro wa mbere. Icyo wakora cyose amafaranga abari bugaruke tu abari bugaruke. Ubu sinumva ko gukora indirimbo hano ukavuga ngo reka ndenge hafa nshore makeya nawe umunsi bazaboneka opportunity bazareba bazaba bakoze cyane. Nta muntu wakwamamarisha indirimbo mbese itari nziza. Nta muntu wagura tuyite n'umwenda iyo ugiye kugura ureba umwiza n'indirimbo rero bavuga neza ngo akeza karibwa mu gihe wakoze ibi bintu nyine iyo wakoze ibiri aho ngaho biragumaho. Ni nayo mpamvu buriya ni nayo mpamvu umuziki wacu udakunda kurenga isoko ry'u Rwanda. Uzacunga abakora indirimbo nziza zose n'umacano mpuzamahanga yatangiye kuzikina ni freshe kuko ubu natwe amashene yacu ni mpuzamahanga. Genesis TV wayireba aho uri ku isi hose ubu muri Afurika ibihugu 44 biba bitureba. Ubwo rero bivuze ngo nidukora byiza umuntu wenda uri muri imwe muri iyo niba ari za Gabon niba ari za hose aho Canal Plus irashobora kureba umuziki ashobora kuzagukunda ari iwabo akaba yagutumira wagira gute nuko biza. So bakore byiza rero dukidukidukire natwe tuzakira ibibi. Of course ni byiza niba wakira indirimbo 20 ugomba gukina eshanu urareba inziza mu nziza urahitamo. Sesa ubwo kuri icyo turahita tukijyaniraho umuziki nyarwanda wubona gute byanze bikunze urumwe mu bahanzi wenda bagize amahirwe yo gutembera bakajya nko mu bindi bihugu hari ikintu nyine uburyo bibonayo nkuko natwe hari umunyamahanga uzinaha akareba biwabi naho ukuntu bimeze. Reka nkubwize ukuri rero abanyarwanda bavuze kuri ngo wambaye ikirezi ntabwo amenya ko kera. Bro dufite umuziki mwiza dufite video nziza na production ubwayo ahubwo coup de chapeau ku ba producer bakora ama audio na video dufite indirimbo zo kuri karite standard nziza ahubwo ikibazo ni kimwe marketing y'ibihangano byacu nicyo kikiri ikibazo cyane kuko nucunga neza abantu indirimbo zabo ziri gukinwa ku macano mpuzamahanga n'abafite marketing ya fresh wenda deka twe kujya kure barebamo nka ba Payas ba Medi ba The Ben na ba Melody indirimbo zabo zirimo zirakinwa ariko niba abantu nyine babyutse akajya kubihatanira agafata indege ati ava akajya muri Tanzania yari agiye gushaka promo y'ibihangano ariko ntabwo akwicara i Kigali gutekereze ko Trace Music cyangwa Trace Urban izagukina ntabwo bibaho. Hari uruhare kujya kwamamaza ikintu cyawe ntabwo aricyo kibanza banza ukore cyiza kwanza kiri kuri standard bashaka deni ubona ubareye wabwira uti nanjye mumfashe nk'abandi bose. So umuziki wacu uri ku rwego rwiza watangiye no kuzana amafaranga rero ntabwo bikiri imwe bya kera. Ubu umuziki wacu amafaranga yatangiye kuboneka. Ubu abana bagitangira ni ikihe cyizere wabaha kugira ngo badacika intege? Ntibakore umuziki bagamije kubona amafaranga kandi yatangiye nicyo cya mbere. Umva ikimyica ashobora gukora indirimbo ya mbere iya kabiri wenda abari mu byaro bajye batwumve neza atagenda akabwira ngo bagurishe nk'abakora umuziki yakora indirimbo eshatu yabona amafaranga abonetse agasubira inyuma nabikorera urukundo akore byiza amafaranga azizana amafaranga azizana amafaranga azizana. Naho se mu kanya twari turi kuvuga ibyiza by'umuziki nyarwanda ni iki wowe unenga? Ubwo mbwira bitatu unenga ku muziki nyarwanda. Ko ntabyo mbona ngo unenga ahora ubu se byose bibiri ku murongo ni sawa ntabwo nanenga umuziki nanenga abawukora ntabwo ndi unenga umuziki ndanenga abawukora bongeremo ishyaka ryinshi kandi na kwanza ntabwo ndi bunenga abawukora ndanenga n'abanyarwanda ubwabo abagenerwa bikorwa. Abanyarwanda nabo nibabanze bakunda umuziki bakunda iby'iwabo kwanza mbere yo kumva ko umuziki w'abandi ari wo mwiza nibabonye umunyarwanda waririmbye icyongereza mu ndirimbo ye ngo nguwe kuvuga ngo ibyo arimo ni ibiki
Yeah, so babanze bakunda umuziki wabo. Hari abanyarwanda bafite imyumvire bango ko turimbira turi abanyarwanda se yarimbye ikinyarwanda. Ubuvuga byo kinyarwanda n'ikijya muri Kenya batacyumva, Tanzania batacyumva, Nigeria batacyumva, cyase ni burayi batari bucyumvire kandi wowe ukeneye kwagura. Wowe ukeneye kwagura ibikorwa. So supporting abahanzi banyu kwanza. Niba duteguye ibitaramo tugatumira abahanzi mpuzamahanga, mwereke urukundo abahanzi banyu mbere ya mpuzamahanga. Kuko uko akorera menshi igihugu kibona ayo menshi bayagabanya bo mu Rwanda kugira ngo umuntu bayaho umwe uvuye hanze. Hari ibintu ntumva, ugatumira umuhanzi uvuye muri Nigeria ukamuha 30,000 by'amadolari, nyamara uwo mu Rwanda, uwo mu Rwanda uhaye miliyoni 2. Ye ndibuka uranyibutsa rero, ndasinzi niba tubigaruka ni igitaramo kigeze kuba niba byaro kwibohora, sinzi icyo ari cyo. Cyari cyabereye he kuri stade amuri ya nini? Sinibuka icyo ari cyo batumiyemo Davido. Icyo gihe Jay Polly yaragezweho ku ndirimbo yitwa Umusenyi. Niba atari uko ibora yari anniversary y'imyaka, nibuke iyi myaka nibuke yari batumiye Davido. Sinzi amafaranga bamuhaye ariko ni menshi cyane. Jay Polly nawe ayo yari yahawe ni nka kimwe cya 20 cyane, ariko Jay Polly yagiye kuri stage stade yose irahaguruka. David ubwe yavuye mu Rwambariro aza kurunga atuwo muntu uri we yaje bataramuhamagara yumvise umurindi w'abafana. Jepo ryo gihe yari akunzwe bitabaho, yarafite indirimbo yitwaga ku Musenyi. Yageze mu twubatsa akomeye bubaka ku Musenyi. Bro, stade yose yarahagurutse na David ubwe aza kureba. Niba ubyibuka n'ubuheruka ni naho bamenye yaje avuga ati munyereke Jepo, ariko yagiye urumva yagiye nawe yabonye yuko urumva abanyarwanda bagize urwo rukundo rwo gukunda ibyo bari ku munyamahanga ko bafite umuntu bakunda. N'umunyamahanga arashiduka, usanga bari bateye imbere abahanzi biwabo nibo bakunda kwanza. Ubwo urwo rugero rumwe nari ngwaye niba ubyibuka neza yandabyibuka. So niba kuri bashyigikira umuziki wabo, abanyamahanga ubwabo bazatwishakira. Ntabwo ari ngombwa ko tugomba kujya gukora korabo kuko ari twe tubakeneye. Twakunze iby'iwacu tukabishyigikira. Nawe yageza kuririmba mu Rwanda yareba urukundo bafitiye bene wabo akavuga ati no, kugira ngo bari abantu mbone isoko ryawo nuko nkora na korabo n'abahanzi kuko nibo bazaza, nibo bazatuma igihe cyose nzakora igitaramo n'ingeho tuzatwika. Ariko ni sawa, dukunda iby'iwacu wa mugani. Nitubashyigikira byanze bikunze bizagenda neza. Kandi nako kantu no kuvuga ngo amafaranga mu muziki, nge mbona nta n'ikintu kirimo amafaranga nk'umuziki. Reka nkubwire, ubungubu tutagiye kure, wowe dukurikira, nujya kuri YouTube channel yanjye ukareba indirimbo zanjye, hari udufaranga runaka mba ninjije. Ni umusanzu ukomeye. So ubungubu abanyarwanda n'ibyo abahanzi n'ibikiri ngombwa ngo bajye guhembwa ari uko yatumiwe mu gitaramo. Ukureba indirimbo zirimo uramufasha. Ubu twese tugira ama account ya Instagram, umuntu nawe ufite aba followers benshi araza yamamaza iwawe. Ahubwo naribagirwa, mujye kuri Instagram yanjye ni Gauchi 250. Nyamuna genda ukanda handitse follow. Niko guteza umuhanzi imbere. Niko nguko wanshyigikira. Uko ibyo babikoze hakinjira ikintu, niko umuterankunga aza. Ni nako nanjye nkora video nziza rega kuko hari icyabonetse. Ubu ntabwo bikiri ngombwa. Impamvu nkubwira ngo umuziki ugeze ahashimishije, kugira ngo umuhanzi yinjize wasangaga ari uko yatumiwe kuririmba. Ejo bundi hari abahanzi twari turi kuganira bari kumbwira tubu ahantu ibintu bigeze, umuhanzi we bwe ashobora gukorera amafaranga n'umuminisitiri atakorera. Wenda aho byari bigendeye nko kuri diru melodi yari amajije gusinya 50,000,000. Aho ngaho impamvu yagereranyije nabi. Nawe se ministre azakorera ngaho ariko ataba muri politiki. Abavuga ati wenda hari umukinnyi atakorera. Wenda imishahara yawe ariko ndumva ibiri hanze. Ariko hari n'izindi abantu nyine bamuhabwa amazu n'amamodoka nyine, ibyo ni byinshi. Gusa we nyine yashakaga kwerekana yuko umuziki byibuze hari urundi rwego maze kugera. Ariko nibyo rega ibyo tuvuga, iyo winjize 40,000,000 na leta hari ibyabonyeho. Kandi nta n'ubwo ayo mafaranga agirira akamaro we wenyine, nawe muturanye muturanye azakora umuhanda ugiwe. Rega nawe azabona uko akora indirimbo nziza niwumva zikunezeze. Mushyigikire abahanzi nyarwanda, mushyigikire umuziki wanyu. Nibyo apana we ni benshi, ubuze amakampani menshi abahanzi b'abanyarwanda bamumariza. Ubu ntibikiri ngombwa ngo umuhanzi abone amafaranga ari uko yaririmbye. Kera byajyaga byanga yabura akajya no kuririmba mu kabari, ariko mpamya ko bitazongera gupfa kubaho kuko ubu hari uburyo bwinshi umuhanzi ashobora kwinjizamo amafaranga abadukurikiye batapfa guhita bamenya, ariko ubu imiryango ni myinshi umuhanzi yaboneramo amafaranga.
kare nagiye kuri YouTube ndi kujya kuri channel yawe nagwe kuri nyine ibiganiro link z'inkuru nyinshi zose ati umuhanzi w'umukire mu Rwanda ibyo bintu ubivugaho iki konzi ko nawe iyo ubwo wisacinze ugwa kwizo title zose ziba zakozwe umuhanzi w'umukire ati niwe wa mbere mu Rwanda w'umukire wenda babivuga ruko babibonaje simbizi babivuga ruko babibona kandi wanababuza ariko ndashimira imana kuko ntacyo mbuze tu kandi si banakubeshyera ubwo nyine impamvu nakubwiye ngo impamvu mba nkagarutseho no kugira ngo wenda nk'umuntu uzabibona nawe azibuke ko kuri Genesis twabivuzeho ave nko murije kuko ndibuka icyo nko mu Rwanda byibikibaho kera hari inkuru zajyaga zikorwa wenda bagendeye kubahanza ibintu batunze se ibyo bafite ariko ubu nta muhanzi wanabikubwira n'ufite imodoka arayihakana icyo nemera cyo gye wenda sindi muri abo bahanzi babihakana wenda nahamya ko ari nkanje muhanzi wa mbere mu Rwanda wazanye cross country brabas kabisa hanundura yizana kugeza ubu nahamya ko harya buri iriya modoka ifite nk'agaciro kangana gute reka tukihorera abadukurikiye baze kugashaka oya biterwa naho waguriye urakoze baze kugashaka nyine byaterwa waguriye mu Budage waguriye Dubai waguriye muri Amerika izigura kimwe ikindi ni umwaka yakoreye ura mbese ni ibintu byinshi uri munsi haza n'indi n'ubwo bigenda bitandukana ya mbo uretse niyo ngiye yari ihagaze nkanga wayigura icyo gihe nago ndi bubivuga nibanga uretse nibyo ngibyo imodoka mfite wayibonye iyo ngenda mu wayibonye ya nayo aba nta muhanzi mu Rwanda yifite muri East Africa nyirango harimo nk'eshatu mu bahanzi ese urumva atabari ibintu abo bantu ni bababeshyereka ariko ngiye nakubwiye yuko nakubwiye ko umuziki atari yo business bro ya muziki ntabwo ari yo business nuko ari ibintu ni ibintu nkora nkunze ni ibintu nkora nkunze ariko burya you never know nakerega buriya ari igihe kizageraho kwanza n'ubu bibaho n'ubu hari akantu bikwinjiriza oya byo biraboneka hari izindi urumva reka nk'urugero ryo nk'ikintu umuziki umfasha nk'ubu ngubu ejo bundi hari abarabubaje bafite company ikora ibintu by'ubwubatsi cyangwa ifasha gutumiza abantu ushaka gutumiza amamodoka hanze ushaka wenda ufite inzozi zo kuzatunga nk'inzu muri Kigali barabigufashamo sinzi niba mvuze izina ryabo ntaba mbamamarije ariko ya urumva iyo baje mu Rwanda bashaka umuhanzi bakorana barareba muri bose si kubw'amahirwe bajya ahantu bajya kuri hoteli nkunda kujyaho barimo babiganiriza nyirayo arababwira ati ariko iyo ibintu by'umuziki ntabwo mbizi neza ariko hari umusitari ujya unywera aha ngaha bo muri iyo filidi nabahuza ati se yitwa gute arambwira ati yitwa Gauchi aramuhamagara umunsi ukurikiyeho ndagenda turaganira ati se wanyereka indirimbo zawe kuri YouTube ndazimwereka kubaza niyo iki ati wabo ariko noneho ubwo ajya mpavuye bamupropoza n'abandi b'amazina buriya amazina agenda atandukanye y'amazina ruta yanjye tu ariko arababwira ati oya igihe buriya niwe nabonye niwe nakunze kuko ari muri filidi nyuma yabyo jyewe business yanjye ngenda umu agent nkonekita abantu bashaka wenda nko kugura amazu kuyagurisha se abashaka ibibanza se kubigurisha gutumiza amamodoka hanze niyo mpamvu ukunda kumbona mu mamodoka atandukanye iyo ndi nayiguze nkayigenda mumba nimo nanayamamaza buriya duhuri hari hasi ukambwira uti iyi modoka reka nyigure ndabwira ntiyashyire kuri konti nkifatira agatagisi vuwatire nkagenda so nk'abo ngabo tugiye gusinyana kontrakti zabo iryoshye ntabwo ari menshi ariko azaba ari hejuru ya miliyoni 20 kandi mu mwaka umwe urumva rero ni umuziki uba wabikoze kubera ko filidi yabo niyo ndimo kandi nkaba nanabafasha mu buryo bworoshye bwo kwamamaza ibintu byabo ya tunagenda dusoza hari n'ibindi twaganira byinshi ariko umwanya nawo ubugenda udusiga kuko igihe burya nacyo ni ikintu cy'ingenzi utakwishinga reka Gauchi tunagana ku musozo hari icyo ufite hari message hari icyo wenda tutavuzeho cy'ingenzi ukeneye kubwira abafana we cyangwa abanyarwanda muri rusange umwanya ni uwawe ugira icyo ubabwira ubundi natwe tubasezere iby'ingenzi nabivuze ikiruta ibindi banyarwanda mukunda umuziki w'u Rwanda muri rusange umuziki w'u Rwanda nanjye wanjye urimo mukunda umuziki w'abanyarwanda muri rusange
kandi muteze imbere abahanzi banyu kurusha abahandi abari bo bose. Nicyo abashaka gukurikira indirimbo ibihangano byanjye kunkurikira mu buzima bwanjye bwa buri munsi Instagram account ni Gauchi 250, YouTube channel yanjye ni Gauchi the Priest na Facebook ni Gauchi 250. So ndahabaye bacho tukaganira. Okay. Ubwo ibindi tutaganiriye aho hantu ze kuhanyura murabiganira, ndakeka n'umwandikira azagusubiza ntaga azaguca amazi kuko azagaciro kawe, azagaciro kawe nk'umufana, azi uruhare rwawe kuba hari ahava akagera nuko mumukunda. Nanjye reka mbashimire kubo twabanye, burya ajya ngo akaryoshye ntigahora mu itama, ariko ahantu ni mu rugo n'undi munsi Gauchi azagaruka dukomeze tuganire n'ibindi nk'uko tuzakomeza tukwereka ibihangano byiwe. Reka mushimire ku mwanya waduhaye ukicara ukareba iki kiganiro, aba ari ibintu by'agaciro, ntago twabona ikiguzi twaguha kuko igihe nicyo kintu gihenze kwisi. Njye ari Bona kuko ikiganiro ni Access 250. Ciao.